Hello my beautiful people, nizere ko mumeze neza, natwe turi tumeze neza, turashima Imana. N'abatameze neza mwese tubasabira kuri Nyagasani ngo mumere neza. Mwisi niko bigenda, uyu munsi ibintu bimeze neza, ejo ugasanga bimeze neza, uyu munsi ibintu bikaba bigenda neza, ejo ugasanga bigenda neza. Ariko abatameze neza mwese tukomeje kubasabira kuri Nyagasani ngo mumere neza kandi Imana iborohereze. Twongeye kubaha ikaze rero, mwese mwiyumvemo ikaze, abantu mwese mudahwema kudukurikira, abantu mwese mudahwema kutwandikira mutubwira ko mudukunda, mwese mbahaye ikaze, mwiyumvemo ikaze. Mwese mwiyumvemo ikaze, n'abakoze subscribe mwese mwiyumvemo ikaze, n'abantu mwese mutarayikora mwiyumvemo ikaze. Ariko please subscribe, kanda kuri ako kantu kanditseho subscribe, ukande kuri ujye kuri comment and like and share kugira ngo ibiganiro byacu ntibikagucike, nawe umwe mu banyamuryango b'iyicano ikugezaho ibiganiro byiza. Mwese rero ndabasuje aho muherereye hose, abantu mwese mudukurikira muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu, abari mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba, abantu muri mu bice bitandukanye by'igihugu, abantu muri mu turere tw'ibiyaga bigari, abantu muri mu Burundi, abantu muri Tanzania, Kenya, Uganda, mwese ndabashuje. Abantu muri Afrika mu bice bitandukanye mwese ndabasuje kandi mwiyumvemo ikaze. N'abari mu bihugu byo muri Amerika, i Burayi, mwese mwiyumvemo ikaze, ngomeje kubaha ikaze, mwiyumvemo ikaze. Abari muri diaspora mwese ntibagiye n'abantu baba bari muri Aziya, mwese mwiyumvemo ikaze. Twongeye twagarutse rero, ni kuri ya filime yacu y'umukire w'umumiliyoneri. Twongeye tubahaye ikaze kugira ngo turebere hamwe utuntu twaranze season yacu, tumwe mu duce twaranze season yacu ya 19. Unambwire nawe uko wayibonye, unambwire aho ugejeje uyireba, unambwire n'ukuntu wayakiriye n'ukuntu utegereje indi season ikurikira. Twongeye kubaha ikaze rero mwese, ni kuri ya filime yacu y'umukire w'umumiliyoneri. Wemeye gusiga byose, wemeye kwicisha bugufi, wemeye gufata umwanzuro ukomeye wo kujya kwaka akazi ko mu rugo, kandi ari umukire utarugize icyabura. Ariko aravuga ngo kubwo kuba nakunze uriya mukobwa, nta kindi kintu kigomba gutuma nsindira umutima we, nta kindi kintu kigomba gutuma mugeraho usibye kwicisha bugufi, nkemera kwiyambura icyubahiro cyanjye, nkajya kwaka akazi ko mu rugo iwabo w'uriya mukobwa. Byaramuhiriye, aragenda yaka akazi ko mu rugo, barakamuha, arakora, ariko arihisha, ntiyagira uwo abwira ibye, agenda nyine nk'umukozi wo mu rugo yicisha bugufi. Mbese aremera, arasuzugurwa, ariko kubera ko hari icyari cyamujyanye, ibyo byose arabyihanganira. Umukobwa wacu Alisa rero yaje kumukunda, ariko noneho season iri mbese ni umuriro, urukundo rwabo rwajemo ikidobya nyinshi, baza kuburana, baza kongera kubonana. Ariko ubu noneho Aria yaje agereka inda kuri Cedric wacu, kandi turabizi neza ko Cedric atigeze amutera inda, ko batigeze bajya no mu rukundo. Ariko Aria yakunze Cedric, niyo mpamvu ashaka kumutandukanya na Alisa. Ubu rero noneho aho season yacu igeze ni umuriro. Twarabibonye yuko Kami yahamagaye Dani, aramubwira ati Dani, mbabarira wo kabyara we, Alisa ari gushwana na Cedric ahiwanyu, mbabarira ugende urebe kuntu wahosha iyo ntambara, ugende urebe kuntu wabakiranura. Agiye kujya kubareba muri salo, nibwo papa wa Dani yahise atangira. Dani aramubwira ati Dani bite? Ati nduru ndi kumva ahangaha ni yiki? Ati umuntu uri gusakuza hano ni ukubera iki? Ati papa turiya ni umuntu ukorana na Alisa. Ati nyine Alisa ku kazi kiwe aba yubashywe byatari. Ati nyine turiya ni uwakoze amakosa aje kumusaba imbabazi. Ati gute umuntu w'umugabo aza gusaba imbabazi umuntu w'umukobwa akanapfukama? Ati yego nyine papa, ati ngiye ibyo ngibyo ni ibisanzwe, njya mbibona rwose, abahungu benshi n'abantu bakorana benshi, ati bajya baza imbere ya Alisa, ati baje kumusaba imbabazi bagapfukama bakagira gute. Ati ahubwo wowe uyibonye turiya nta bya danje yakoze. Ati nyine biba byatewe n'amakosa bakoze. Papa wa Dani ati
ntago mbyumva ukuntu umuntu ashobora kuza gusaba imbabazi atarira apfukama agira gute, ati njye ntago mbyumva, atari ku mukobwa wanjye nteye ishema, ati buriya Dani wowe iyo ureba mushiki wawe ari kuri ruriya rwego utekereza iki, ati umukobwa wanjye kabisa nteye ishema bajye bamupfukamira. Dani nawe ati papa ati nyine nanjye ntago noroshye nuko nyine mu kazi mba nicishije bugufi n'iki, ariko nyine nanjye ntago noroshye. Ubwo rero twabibonye ko ahantu ari yarari yahamagaye umuntu kuri telefone amugata umugambi wacu umupangu wacu, ati umaze noneho ati ndatekereza noneho ubu ngubu nakwimukirayo, ati ndatekereza umupangu wacu ariko noneho twajya twawushyira mu bikorwa mu buryo nyine bweruye nyirizina. Aramuga ati okay tubwo nyine nta kundi reka tubikore. Ngira ngo mwabibonye ko ibyo byose ari bimwe byaranze season yacu ya 19. Byarangiye Cedric na Alisa nta kumvikana kubayemo, byarangiye Cedric na Alisa bagishwana kugeza na n'ubu sinzi ngo Cedric na Alisa n'iki kizongera kubahuza. Ese ni gute bazavumbura kuri wa mukobwa arushaka kubatandukanya ari imipangu bapanze kugira ngo babigarure Cedric ndetse n'imitungo yiwe. Ngayo nguko ibyo ni bimwe mu byaranze season yacu ya 19. Ese we season ya 20 uyitegereje gute? Ngwino muri comment umbwire uko nawe wayibonye, unambwire uko season ya 20 uyitegereje, unambwire unatanga igitekerezo gitandukanye kucyo ubona twakora cyangwa twahindura, unambwire ibyagushimishije muri season yacu. Ngaho rero mwese mugakomeze muryoherwe na filme yacu tubagezaho, ariko please mukande subscribe, like, comment and share kugira ngo ibiganiro byacu ntibikabacike tubagezaho umunsi ku munsi. Bye, ciao.